Cerebobo Studio. Yes, reka nongere ngusuze wowe rero udahwema kudukurikirana hano kuri Cerebobo TV ngingi bisanzwe ni Cerebobo. Yes, maze iminsi rero nguha utuganiro twiza tumeze neza. Ubu ba wibaza ngo ese aba bastari ubundi ni bantu ki bimeze bite? Bavukiye, bavutse ryari, ese bakora ibiki? Uyu munsi rero ngiye kukugezaho umuntu bita Bill Gates, mugezaho n'umuntu bita Jeff Bezos. Aba ni abaherwe babiri bazwi cyane, muzi yuko Bill Gates niwe wabanje kuba umuherwe wa mbere, ariko nyuma ye haza uyu bita Jeff Bezos. Aza ari nkaho yamukuye mu nzira, kuko mu bigaragara byo usanga Jeff Bezos arusha amafaranga Bill Gates. Niyo mpamvu rero mvuga nti mbere yuko mbikubwira neza byose nkabigusobanura nkabikubwira imuzingo, banza ukore subscribe ukoresha kandi ukagukora na comment. Icyo gihe rero numara kubikora nanjye ndaba nditari guhita nonunza nkugezeho ikiganiro kimeze neza, kandi ndabizi yuko nawe uba uri tayari witeguye guhita wumva ibyo nanjye nza nkubwiye. So rero niba wabikunze cyangwa se wumva ko nawe wishimye, bingaragarize nanjye ushyiramo comment, ukora like kandi wibuke gukora na subscribe niba utabikora, kugira ngo ubwo nzajya nshyiraho ikiganiro ujye ubasha guhita ubona notification. Yes, mise nsuhuza abantu mwese mwitwa ba Jeff Bezos. Mbere ubundi nye ariga numva Jeff nkagira ngo ni Joseph, ariko biratandukanye. Iyi ni Jeff nyine ya Jeff Bezos, ntago ari Joseph. Noneho n'abantu mwese nitwa ba Bill Gates, namwe ndabashuhuje. Bill Gates ku muhima umeze ute? Bill Gates ariko warabuze sita ahantu usigaye uba rwose, naje ku muhima sinakubona. So reka rero nze noneho nangire nkubwira ibi byamamare cyangwa se aba baherwe bazwi ku isi. Ubundi rero muri aba baherwe nk'uko bizwi, kugeza kuri iyi myaka cyangwa se kuri uyu mwaka turimo wa 2024, ubundi Bill Gates kuri ubu afite imyaka 69. Noneho rero Jeff Bezos we akaba afite imyaka 60. Urumva ko Jeff Bezos ari munsi ya Bill Gates. Ikindi nakwibagirwa kukubwira rero nuko ni nkaho benda kureshya, kuko usanga Bill Gates afite uburebure bungana na metero imwe na santimetero 8. Noneho ugasanga Jeff Bezos we afite metero imwe na santimetero 6. So ushobora kujya kubona ukuntu hari n'ahandi izindi nyandiko cyangwa se izindi nkuru zibivuguruza, ariko birashoboka bitewe n'uko ibi byamamare ntabwo ari njye njyenyine mba nabikozeho icyegeranyo cyangwa se ngo abe ari njye ndi kubikuganiriraho, kuko hari n'abandi uba usanga nabo baba bagiye babikoraho, ariko ifatizo nuko uba nawe wagereranya. Njye niba nkubwiye yuko nyine usanga Bill Gates afite metero imwe na santimetero 8, noneho Jeff Bezos we ugasanga afite we metero imwe na santimetero 6. Noneho ushobora kujya kureba kuri page yanjye cyangwa se ukareba hano kuri YouTube yanjye, ariko byaba ngombwa ukajya winyabya no kuza abandi ugahita ujya nko ku Bihete Bishop ukareba uko bimeze, cyangwa se ukajya kuri MMX Nation TV cyangwa se ukajya kuri Mubara TV ukareba nabo uburyo babikozemo. Ariko nzi yuko hose uzajya usanga n'ubundi bimwe na bimwe bisa naho bijya guhura. Yes, ndagira ngo nononze ntangire nkubwira imitungo y'aba bombi cyangwa se buri wese na kampani ye cyangwa business ye akora yaba aratumye ashobora kuba yaba umuherwe ku rwego rungana gutya cyangwa se ku buryo arusha abantu bose b'ibyamamaruzi ku isi, ariko ugasanga nibo bakomeza kuvugwa. Yes, hari impamvu rero baba bavugwa, hari ibyo bagezeho abandi batigeze babasha kuba bageraho. Yes, ndahera ku muherwe wa mbere rero bita Bill Gates, kuko impamvu mera kuri Bill Gates n'ubundi nuko twese twagiye twumva ku muherwe wa mbere ari Bill Gates niwe wari warabanje kuba umuherwe, ariko biza kugaragara yuko nyuma Jeff Bezos yaba yaramuciyeho. Uyu muherwe rero Bill Gates afite amafaranga cyangwa se amafaranga menshi cyane, rero bigaragara yuko Bill Gates afite biliyoni
niwumva biliyoni, niwumve miliyoni, ni biliyoni, birenze miliyoni, afite biliyoni ijana n'enye n'ibice birindwi z'amadolari. Noneho twahita tujya kureba noneho uyu nguyu Jeff Bezos. Jeff Bezos we afite biliyoni, nawe wumve ko ari biliyoni ntabwo ari miliyoni, afite biliyoni 226 n'ibice bitanu. Ayo niyo mafaranga Jeff Bezos afite. Urumva ko Jeff Bezos we ari imbere cyane, imbere ya Bill Gates. Noneho ukaza kwibaza utibaza uti se ubundi aba bombi ni ibiki bakora bishobora kuba byaba bibinjiriza amafaranga menshi? Ikintu nakubagirwa kukubyara ni uko uyu nguyu Bill Gates ubundi ikintu cyaba cyaramuhaye amafaranga menshi ni uko we afite iyi Microsoft ubundi ni ya Bill Gates. Noneho Jeff Bezos we icye akoresha cyangwa se nka kampani ye ihamba ishobora kuba imuha amafaranga menshi akaba ariyo bita Amazon. Mujya mwumva abantu mutumiza ibintu, ugiye kugura ibintu, amakamera, amateleviziyo, amamodoka, ugasanga muri kubigurira kuri Amazon. Uru rubuga rwa Amazon rero mubona yuko rukora ku isi hose, n'urwa Jeff Bezos. Noneho abakoresha Microsoft namwe murabizi yuko abantu mujya mukunda gukoresha Windows 7, ubwo nk'abakoresha za Windows 8 na 10 bo ntabwo bibareba, ariko abakoresha Windows 7 kugira ngo mbabwire yuko ari uyu muherwe bita Bill Gates. Urumva ko rero aba bagabo bafite impamvu zibibatera cyangwa se bafite impamvu bashobora kuba bagira amashimwe yo gushima bitewe n'uko bafite imbuga zibaha amafaranga menshi. Niyo mpamvu nawe niba uri umusore cyangwa se uri umuntu nawe ukunda kujya ku mbuga zitandukanye, ukaba nta rubuga urakora na Facebook, na YouTube, na TikTok, nawe rwose uri mu nzira y'iterambere. Imbuga zirahari ari nyinshi, hari imbuga ziba zitanga amafaranga uba wagerageza, nawe hari igihe ushobora kuzajya kubona ukisanga nawe warabaye umuherwe. Natwe turimo turabigerageza kugira ngo turebe yuko twazaba abaherwe. Ndaje noneho ngende nkubwira aba bombi, abagore babo n'abana babo, usobanure naho baba baravukiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa. Sign me up and tell me about the people that you know. Yes, nagira ngo mbwire ko rero ikintu gitangaje gishobora kuba wakibazaho cyane. Nagira ngo mbwire yuko aba bombi, aba baherwe bose ureba, bamaze kuba barakoze divorce, bose batandukanye n'abagore babo. Ahubwo mbere na mbere uribaza uti se uyu yari afite umugore witwa gute, undi nawe yari afite umugore witwa gute? Ndahera kuri Bill Gates. Bill Gates umugore we yitwaga Melinda French. Murabizi yuko hari n'imiryango yagiye ishingwa yitwa Melinda y'umugore wa Bill Gates. Bill Gates rero uyu mugore we Melinda French bashakanye guhera mu mwaka w'igihumbi 1994 bagerana mu mwaka w'2021. Mu mwaka w'2021 nibwo bahanye divorce baratandukana. Ariko igitangaje nshobora kukubwira nacyo ni uko ubu ngubu Bill Gates yabanaga n'umugore we, umugore wakoresha ururimi rw'Igifaransa, Bill Gates akoresha ururimi rw'Icyongereza. Ibyo bintu urumva ko biratangaje, ariko barabanye kandi n'urukundo rwabo ruraramba. Noneho ushobora kwibaza uti se Jeff Bezos we umugore we? Umugore wa Jeff Bezos we nawe yitwa Mackenzie Scott. Uyu nawe yavutse babanye nari ngiye kukubwira yavutse, ariko cyo ntabwo kiri ngombwa, ntabwo ndi bukikubwire. Uyu mugore wa Jeff Bezos ariwe bita Mackenzie Scott, babanye na Jeff Bezos guhera mu mwaka w'1993 bagerana mu mwaka w'2019. Mwaka w'2019 nawe nibwo bahanye divorce. Urumva yuko rero aba baherwe bombi ntago bakibana n'abagore babo bahanye divorce. Sinzi rero ikintu cyaba gitera abaherwe gutandukana n'abagore babo, niba ari uko n'ubundi baba bahura n'abandi bagore beza cyane, abakobwa beza ntago mbizi, cyangwa se niba batandukana bitewe n'uko abagore bagira ngo bigabanire ku mitungo, ntago nabasha kubisobanukirwa. Ariko ubu ngubu hari impamvu ibitera. Ndaje noneho nkubwire amazina y'abana babo, nkubwire n'igihe aba ngaba bavukiye n'aho bavukiye.
Yes ndagira ngo rero niba utarakora subscribe ubanza ukore subscribe, ukore share, ukore comment kandi wibuka gukora na like hano kuri Sele Bobo TV. Nge ndi kukugeza iki kiganiro nk'abandi Sele Bobo hari igihe mu nshaka mukambura ariko mba mari. Nimero ni yayo ndi ushobora kuba wambonaho ni 0781561884. Ndagira ngo nkubwire rero yuko Bill Gates afite abana batatu free children. Noneho Jeff Bezos we kuba we afite umwana umwe one children. Noneho ndagira ngo nkubwire rero ngo Bill Gates yavukiye muri Washington. Aha ni muri USA niho Bill Gates yavukiye. Noneho uribaza uti se Jeff Bezos pe yavukiye mu kihe gihugu? Ndagira ngo nkubwire yuko Jeff Bezos nawe aturuka muri USA kuko nawe yavukiye muri Neo Mexico. We yavukiye muri Mexico ariko nawe urumva ni USA. Noneho Bill Gates we avukiye muri Washington USA. So urumva ko rero aba baherwe bagiye bafite amateka atandukanye nkuko natwe twese tuba dufite amateka atandukanye. Yaba ubucuruzi ariko yaba ubucuruzi takafata, yaba ubucuruzi amangazini, yaba ucuruza ibintu yatumije hanze azana amakontineri cyangwa se azana za rukururana, haba hari imitandukano n'ubuzima bw'abantu n'uburyo babayemo. Ariko nanone murumva yuko aba bose bagiye bazamurwa n'imbuga cyangwa se izi mbuga zikora online cyangwa se izi zikoreshwa yaba nk'ubu nakubwiraga yuko Bill Gates icyagiye kimuzamara ari Microsoft. Yes mitasuhuza abantu mwese mukunda gukoresha mashini, abantu mukoresha Windows 7 ndabasuhuje cyane. Namwe rero abantu mukunda gutumiza ibintu kuri Amazon cyangwa se mukunda kubihahiraho, nubwo njya numva ko harimo n'abatumiza ibintu ugasanga ibyo wabonaga ku ifoto atari byo baguhaye, ugasanga ikintu wari uzi ko ari orijinali ugasanga kije kitari orijinali, byatewe n'uburyo nyine wakiguze ugasanga bagupfunyikiye. Namwe mujye mwihangana bibaho, kuko n'ubundi usanga zino mbuga hari abandi baza bakazigira atari izabo kugira ngo nabo barebe yuko babona ibibatunga, kuko usanga iyo ikintu gisohotse ari gishyashya kiba gifite na pirate yacyo. Rero birasaba yuko muzajya mushishoza, ugasanga n'abakoresha iyi Microsoft nayo ugasanga hari igihe usanga umuntu avuga ati Windows bampaye noneho kuri kwatakwa na virusi bimeze bite. Usanga nanone hari abahakana usanga bari kuri interineti bakora izo virusi kugira ngo izo Windows zanyu zipfe bongere nyine babakorere izindi Windows. So biba bisaba rero yuko mushishoza. Ndabasuhuje rero abantu mwese muba mwaranyweye ku mazi ya Kadahokwa, abantu muvoma muri Kadahokwa mwese ndabasuhuje. Hari n'ahandi bita mu Winyana, hari n'ahandi bita ku Rugusha, abantu muvoma amazi yo ku Rugu ndabasuhuje, n'abavoma amazi yo mu Winyana namwe ndabasuhuje. Ariko tuzajya twinywera Inyange ubundi nyuma tuzajya tunywa na Yakadahokwa. Abantu munywa amazi ya Kadahokwa ndabasuhuje cyane. So abantu mwese mufite inzozi rero zo kuzaba abakire cyangwa se abaherwe ndabasuhuje, nanjye musuhuze sha, nanjye numashaka kuzaba umuherwe. So abantu namwe mukoresha interineti yo mu Biryogo, mu Marangi aho ngaho hafi yo mu Basudani, namwe ndabasuhuje cyane, mukomeze muryoherwe. Inshuti zanjye mwese, abankunda n'abanzi, n'abatunze nimero yanjye mwese ndabasuhuje, n'abatunze ifoto yanjye mwese ndabasuhuje. Kuko hari abunzi, hari umuntu twagendanye mu modoka ndimo ngenda nabizi mbona yacije telefone ndebye muri fone mbona harimo ifoto yanjye, nawe ndagusuhuje rwose. Byaranejeje nubwo byananongwe, ngasigara mbyibazaho buryo ifoto yanjye uyitunze. Ariko ni byiza cyane burya kuko hari byinshi uba ugomba kuba wabika muri telefone yawe, yo niyo uhisemo kubikamo ifoto yanjye, nabyo ni ibintu by'agaciro ndabigushimiye cyane n'urukundo rwinshi. So umuntu utarakora subscribe rero ura subscribe ukoresha ukore comment kandi ugakora na like, kandi wa muntu ukeneye kugira icyo ambaza cyangwa se agira icyo tuvugana ku byerekeye business, nimero ni ya yindi ni 0781561884 cyangwa se unyandikira no muri comment hano kuri Sele Bobo TV, ushyire muri comment ubuze
kere ndagushaka kugira ngo dupange ibya business. Icyo gihe nanjye nzakwitaba cyane miteza kukureba, ubundi dukore imishinga, dukore plani za plan B nazo tuzikore, nitubona izibanze zitaragerwaho tuzahita dukora plan B mpaka ibintu tubihuje bigenze neza. So murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha uyu munsi. Daddy, every